ariko uko nje namubonye bose bavugaga ngo ni umukobwa umwe akavuga ngo ndabona uraga kobwa kakangavu undi akavuga ngo ndabona uraga kobwa kagiye kuba kangavu undi akavuga ati ndabona uri inkumi ariko giyewe kobera ko shirisoni genda genda nicara imbere ya Mariam arambira ngo wa mukobwa aziza mwene data wagira ubuntu ugeretse kubundi amaso ya Mariam uri burayarebamo nje namubonye ari umugore ubyaye gatatu ariko wabyaye ari umwana uko niko namubonye kandi yari umukecuru nyine niko bavuga umukecuru wamukurikiraga Rusi yandutaga ubukuru aho ngeza hanga yaramaze kuruta ariko we nuko namubonye umwe mukabona kiri muto ukuri kandi nari mwicaye iruhande abo bandi bo baravugaga ngo turabona uraga kobwa kakangavu undi akavuga ngo ndabona uraga kobwa kagiye kuba inkumi undi akavuga ngo ndabona ugiye kuba gutyo gutyo abantu bose ijana na mirongo nta wamuvuze ko ari umukomeze nk'umugore cyangwa nuko bamuvugaga njye wari umwicaye iruhande ninjye wabonye ko ari umugore ubyaye gatatu ariko wabyara aka reka nkubwire Mariam nagezeyo amaze imyaka icyenda atarya atanywa adakaraba atamiserwa cyangwa mise atajya kuri wese inini n'intoya ari umuntu se umwanya nari ndiho senga agasoroye kamanutse hariya hejuru ntazi mu ijuru ry'imana keza kameze neza karabagirana kamanutse mu kiko harimo utuntu tubiri natwo dusa nako gasorori ubu rero nayoye nafashe nkamira umwana ati mama urari uranyimye nawe yarabirebaga ari mu mubiri abaho se arahari nazamutse imisozi imana inyuza mu misozi umugore utwite inda y'amezi umunani abagenda nazamutse imisozi ntumva ko ndi kugenda nazamutse ku mabuye ntashobora kuvuga nanyuze mu mifatangwe ntashobora kuvuga ariko nta kimwe numvaga usanga abantu baje gutega ngo baje gutegera umukozi w'imana ariko bambonye baje bavuga ngo babonye marayika w'imana baza mbona bariho barasubira inyuma bafite ubwoba namaze ukwezi namaze ibyumweru bitatu nge ntarya ntanywa muri 86 imana yaratubwiye ngo mugiye gutaha mu gahugu ka kondo y'umubiri ariko satani yari yaragahunze ariko yaraje ngo bakamo kandi bizakwira isi yose satani igiye kwishushanya mu baririmbyi mu basenga izakora imirimo abantu bazajya basenga bumve buzuye umwuka bumve barahanuye bumve baragize bitangaza nk'ibyo kandi batavuye ku byaha bataretse ibyaha bazajya bavuga imana iravuga ngo kubera ko nzabareka kubera ko bazaba hari abazajya bakizwa n'ibyo bavuze ariko bo nibatihana bazarimbuka ibyo rero birahari bazaza barire yikubite hasi aboroge yewe ahagera ate cyane rwose ariko Yesu turagukunda yo Yesu yambi undi kuri mbese hari ukuntu baririmba Yesu ugahita wumva Yesu barahorana ku buryo unamubwira utari kuva mu byaha gatatu ngo se uruta potere ntuza uruta se pasiteri ntuza ko se tubana kandi anyemera nk'umukozi w'imana nta n'umwe muri abo ugiye uzanjyana mu ijuru papa Kiza kiradutegereje mu ijuru Kizi cyarwamo n'abatowe na Yesu Amahoro y'Imana kuri wowe wahisemo gukurikira Bewora washyingiwe by'umwihariko abantu tubana mu biganiro byacu bya buri munsi tubuha ikaze ngize umugisha udasanzwe kuko kubyuka ukabona biremeye hanyuma wanatera intambwe nabwo bigakunda ni umugisha ukomeye niba waramutse amahoro ukabasha kujya mu mirimo kubayifite ni umugisha mukwiye kubishimira Imana namwe abadafite umurimo usanzwe w'amaboko batunga bya hato na hato udukunda kwangwa n'abashomeri ndashaka kwibutsa ko mu maso y'Imana nta mushomeri ubaho ushaka kudafite akazi ukora uyu munsi ariko Imana ibikoze kugira ngo ubone umwanya mwiza wo gusenga ubone umwanya wo kwita ku rugo mu nyimwanya wo gutekereza kubo mwashakanye no gutekereza ku buzima bundi bwa buri munsi niyo mpamvu udakwiriye kwiyumva nk'umushomeri nk'umuntu udafite icyo gukora ahubwo kirahari
senga umwuka wera guhishurire icyo ashaka gukora uyu munsi. Ngize umugisha wo kugera mu karere ka Kirehe n'urugendo rurerure uvuye muri Kigali, ariko kandi dushimira Imana itubashisha kugenda muri iki gihugu tumeze nk'abari muri turu di Rwanda noneho muri kino gihe turava ku mupaka umwe tujya ku wundi, kandi ni ubuntu bw'Imana. Ibi bintu njya nibuka ko Imana yajyaga ibimbwira kera nkiri muto, kamera ngo nzagenda igihugu cy'u Rwanda nari narebwe nti wazanyanya Kigali gusa, ikambwira ati ntuzagira Kigali gusa ahubwo nzakugendereza igihugu cy'u Rwanda, kandi mbona bisohoye. Nyuma y'imyaka myinshi irenga za 20 Imana imbwiye ibintu nk'ibyo ngibyo none irabisohoje. Iyi misozi mubona hirya gato rwose ni mu kindi gihugu, nabwo ntabwo ari ikintu cyoroshye. Hanyuma tugiye gusura umukecuru abantu benshi mukunda cyane, Aziza, nagira ngo munyemerere dukorane uru rugendo tujyane kumusura. Icyo mbonye cyo gikomeye ari abantu bakoreye Imana ku buryo bigoye kuba twanafundumisha imingoto zabo. Ntabwo nari nzi ko aturuka hano kureba ingana gutya, ndetse n'urugendo bitashoboka kubonamo imodoka utega, bivuze ngo ugiye kinina koresha moto. Rugendo twahagurutse i Kigali nko mu masaha maya n'iminota birenze saa sita, tukiri mu nzira tutaranagerayo, ntiturahagera. Nimutekereze uko urwo rugendo uwo mukecuru arukora, hanyuma tukamubona i Kigali aza kuvuga ubutumwa bwiza by'umwihariko kuri Beura. Nagira ngo rero munyemerere tujyane tugereyo, hanyuma uwo utangiye iki kiganiro muze kugica. Hari abantu Imana yagize nk'ububiko bukomeye bw'ubutunzi bwayo dukwiriye kumva, kandi twigiraho ibintu bikomeye. Njyewe n'uyu mugabo uri kuri kamera twari turi gutekereza cyane kuri Aziza, tukibaza uyu mukecuru wagiye uguruka akava mu gihugu akajya mu kindi ari mu kirere aguruka, uyu mukecuru wagiye ukorana n'Imana mu rwego rungana kuriya, ako kuki ntati yemera, kuki ati atagira ubwibone, kuki nta erokansi avugana nk'iyo tubona abantu hano. Umukecuru wagiye mu ijuru, Imana ikamutembereza ikamugeza mu ijuru ikamwereka ibyiza byaryo. Uyu mukecuru Imana atembereje kuzimu ikamwereka igihano cye hari ko kimeze, ubukana bwa kuzimu ko bumeze. Kuki tutamubona nk'umuntu udasanzwe? Uyu mubyeyi mama Aziza afite byinshi byo kwigiraho, niyo mpamvu nkurareka kugira ngo umwigireho. Kuko uyu munsi byo Paul adusigiye turabifite mu gitabo, byo Petro adusigiye turifite, ariko kandi umwuka w'Imana aracyakorera mu isi aracyahari. Aba bantu nibihamya n'icyo gituma dukora ingendo zimeze gutya kugira ngo we mugeni wa Kristo aho uri hose ukomeze kwezwa, kuko turi hafi yo gutaha, turi hafi yo gusanganira umukwe. Rero niyo mpamvu ibiganiro nk'ibi tubikora tukazenguruka imisozi imeze gutya, ntabwo by'amaso yacu aba yabonye yose ntabwo kamera yabikwereka, ariko tunyura ahantu henshi. Nawe ibaze kuva mu mujyi wa Kigali ukarenga uturere tungahe kugira ngo tuze kugera hano muri Kirehe nasho, ni ubuntu bw'Imana. Nagwaga ikazi rero kugira ngo tubane, munyemerere tumwakire, hanyuma atuganirize, tunarebe mu by'ukuri kurya mu mubona turutse i Kigali, aturutse muri ibi bice akagera inaha, aba yaturutse ahantu ameze gute. Ese umukozi w'Imana nk'uyu nguyu wakoranye n'Imana imyaka myinshi, Imana ikamukoresha ibintu byinshi bitangaje, mararezuma kuri we ntabaga abona ari ibintu bihambaye, ahubwo twebwe aba bana nabyo cyangwa ababyumva nitwe tubona agaciro kabyo kanini, nyamara suko nabo takabona, ahubwo nuko hari twe tubaye mu isi yo gukabya ibintu tukabona. Umuntu arakubwira ngo nasengeye ngo umusazi, nibuka mu bishop umwe ajyaga tubwira ukuntu asengeye umusazi witwa Warrior, wa yabaga imuhanga, abantu b'imuhanga baramuzi, kandi Warrior ari umusazi ariko bishop iyo yabwiriza akabwira abantu ukuntu asengeye umusazi witwa Warrior, kandi njyewe ndamuzi, abantu babumva ari umunyamavuta ukomeye, ariko n'umusazi yasengeye yabivugaga n'ugakira umusazi. Ariko umuntu nk'uyu wabanye n'Imana hanyuma akabaho mu buzima buciriritse bingana gutya, mu gihe abantu benshi kubera inyigisho zipfuye twatojwe ko hari kubaha Imana n'uburyo bwo kuronka indamu, ku buryo umukozi w'Imana dusigaye tumubarira mu bwinshi bw'ibyo atunze, tukabona ko umukozi w'Imana ari utunze imodoka, utunze amazu, utuye muri Kigali. Ariko hari abakozi b'Imana, Imana iza gutuza hirya iyi bigoye. Rero agaciro kawe ntabwo kabarirwa mu gutunze, agaciro kawe
ukabarirwa mu mana utunze wikwicebuka hirya no hino ngo ubone ko nta bintu bihari ubone ko nta mazu nta mafaranga ngo bigutesha niba mukecura ziza ashobora kuba atuye hahantu Imana ikamukoresha nta kintu Imana ipfana n'ubutunzi bwo mwisi wabutunga kubaha Imana ariko kandi wanakubaha Imana ntacyo ufite cyo guheraho ni karibu munyemerere tumuganirize kuri byinshi kandi nziko uri bwungukira mu iki kiganiro Imana ibaho umugisha amahoro y'Imana kuri wowe ese mu gukurikira Beura washingiwe by'umwihariko abantu babigize ubuzima bagahitamo kukabana kuko intego yacu no kugira ngo umugeni wa Kristo yezwe atunganwe rwose kuko Yesu azamujyana adafite ikizinga cyangwa umukanyare hanyuma niba utaraba umugeni wa Kristo biri umwanya mwiza kugira ngo bitekerezeho kandi ufate icyemezo biri ravuga ngo imunsi numva ijwi rye ntiwinangira umutima ngo hari igihe abisirayeli bajyaga binangira imitima ariko ngo byaje kubatukururira kurimbukira mu butayu bose barashira abantu bari bafite imitima yinangiye itarumviraga Imana kwinangira k'umutima ni ukwanga kumva ibyo Imana ivuze cyangwa igushaka aho ngo ubikore nicyo bibireta kunangirwa umutima ni twageze pamphlet ngize umugisha nkuko mwabibonye mu rugendo runini twakoze mu Kigali rugendo rw'amasaha sikuku mwabuye yo sangahe bavuye yo nka saa moya ni mu mutaka wenda yaje Kigali nayo idutizamo tugeze hano saa saba bari kuhagera nka saa tanu n'igice saa tanu n'igice iyo tujya tuzana indege se ubwo twari kuba tuje n'iki mukecuru wari kuba wari kuba mwaje izo nuzo zitabaye umuteje y'i Kigali nibura amasaha kandi abantu bazi ko ngo abanyakigali ngo bazi ko ngo barangwa ahantu kure mu Rwanda ngo ari Cyangugu ariko mbonye ahandi kure Cyangugu ni ikintu wenda nakunda iyi naha nta mpamvu ituma unanirwa mu rugendo ihari mufite imisozi myiza ijuru ry'inaha nk'uko ikirere cy'inaha kiryoheye amaso ahubwo ndibaza abantu kuki RDB yamamaza ku Gisenyi ntivuga ina mufite ibiyaga byiza mwarahiriwe harimo n'akarwa haranabonye nanimirwa mugani wanjye karakarwa muzambarize nyirako none nge kugasengera Imana impa amafaranga nzakagure nzaze gutura hari agati mu maso nakareta okay nyizakambe nzaba nkuye wanjye mugabane ubu niko leta ari abaturage bazaba nkate yakanjye bakambe nibutse ngo umugabo ngo wafatwe mu ishyamba rya leta ari kuri tema arambwe tukutemye ishyamba rya leta se leta ninde ko ishyamba naragutse ndisanga ha uwo leta ninde ati leta n'abaturage toke akanye nkavanyeho buri mu nangarutse mu muzamfate kanye leta zambe karakarwa ubundi hanje mbe mpafite ni keza gafite ukuntu ariko mufite n'amazi menshi ni ku kintu cyantangaje no kuntu abantu babirukira ku Gisenyi ngo ni namazi abandi bakacyangwa no kukibuye ariko hano mufite amazi angana kuriya noneho umwe mufite ikirere cyihariye kuko bura za Cyangugu kibuye na Gisenyi bafite ibisozi byinshi ariko hano urahagarara ukareba mu Tanzania azi tuguhaye ikaze murakoze cyane nari ngo kumva ikintu cya mbere ndi kumva furaga n'akaririmbo ka Theo namwe nkaririmba ariko nagize ibyago ndakabura ngo nkumve neza nibazaga impamvu kandi ariko karavuga ngo cyakora mwamumbaye kure iyo mba hafi mba nguhobeye naguha imisaya itabarika ariko ntacyo zagaruka mukunzi mwiza nzi kunyumva akirira ishimwe ngushimiye nifuje kuzagusura umunsi wa mbere tuganira ndabihiga ariko mbwiye ukuntu mpaguruka hano saa cyenda akenshi saa cyenda ngoma ngiye kuryama nsanga sinzabishobora ariko ndashimira Imana mbumana bwayo yumva gusenga kandi twahiga imihigo ifitemo inyungu ikayisohoza kandi twayihize bishimiye Imana kuba mu rugendo rurerure rungana gutya twashe kongera kukubona noneho nkagera mu rugo iwawe nkabona nabuzukuru nibwo menye ko uriya ushaje
ndashaje. Imyaka ugeze uvuga ni yawe 70. Ugiye kuba 70 ni 69. Uyu dutangiye ni wa 69. Ta 71. Ura muhungu wawe narambwiye 71. Kuko abusta. Navutse. Muri we abusta na 53. 53. Ngo yaba afite 71 nona. Yego niko byanditse ariko ivuka ryanje tuvugishije kuri imbere y'Imana. Ni 55. Kuko nicyo papa yari umukinyi w'umupira. Ni bya bindi bongeraho imyaka kirangaho. Nge banyongereye imyaka nshingirwa kuba nshingiye n'umwana. Niko bavuga ngo na. None wigeze umbwira kandi abantu ba bumvisha tudatangiye dusenga nuko twamaze gusenga hari n'ibintu twakoze byitirenze gusenga. Urumva rero ntabwo turubuge mu totoroshi kuko Imana idushyigikiye kandi twinjiye muri iyi nzu twamaze kurora n'umubiri nkanzwe n'ubugingo. Ko wambwiye ko warushye uciye no mu mibabaro myinshi kandi abakecuru baciye muri iyo mibabaro nk'iyo waciyemo uyu munsi ntibanabasha kuvuga ntiwavuga batitira. None mumbi igihagararo ufite ntabwo imyaka mungana n'iyo ufite noneho waranakubititse wenda muri cyajya wajya kujya mu ijuru waba baragusize n'utuvuta cyangwa ni kakantu wari ujya wajyaga mu ijuru gatuma no gusaza nabwo bi gusa by'Imana ni amabanga kandi ibanga ry'Imana ntabwo yari impishuriye nanjye ngo mbibone ariko uko nagiye utuntu nariye ku Mana yarahaza ahantu hitwa mu Gasambura nari nagiye gusenga mbiciriye hagati nk'uko muri mubimbaza nari nagiye gusenga ahantu Gasambura Imana ari ahantu hari umugabo witwa Ruheke Imana intuma kuri we yari umupagani ndetse bavuga ko ari n'umurozi ndagenda Imana yari yaramutegetse kubaka inzu arayubaka iya muviringo sinzi ko bayita mu Kinyarwanda muviringo inzu zazini za Kinyarwanda nyine za muviringo ariko ihomye hasi hejuru ariho ibyatsi ubwo ni nyakatsi ubwo rero Imana imutegeka guciramo ubwatsi sinzi ko bavuga ngo gutegura nyine asasa neza injenera neza noneho rero Imana ntumayo ariko Imana imubuza kuyijyamo ngo bajyaga bajya gukingura ngo bakabona imirabyo noneho ngezeyo umaze kumubwira ndambwa nikingura rero hari yanjye matureka adati iyo nzu bica ati harimo inkuba zirakubita ntabwo washobora ndambwa ntimbabarira nkingurire aranga arambwira ngo ngaho genda ndabizi ko bapandikote mwihebye ndagenda ndakingura ndinjira ndasenga nari maze rero iminsi itatu umwana w'iwacu wabaga wacu baramuzi witwa Bwaze araza w'umuzayirwa nimba ari Imana yari imutumye simbizi ariko araza asanga ndapfukamye ndiho ndasenga wari umunsi wa kane ndi bugende ahandi araza apfukamye iruhande noneho mu mwanya nari ndiho nsenga agasohoye kamanutse hariya hejuru ntazi mu ijuru ry'Imana keza kameze neza karabagirana kamanutse mu kiko icyakora nabonye kameze nk'ayama nk'ato kwa tuyikuba risha ku bukwe cyangwa igihe cy'intuze kishete twa plastiki ariko ko uko aka gasorori karabagiranaga niko nako kayiko karabagirana harimo utuntu tubiri natwo dusa no nako gasorori ubu rero nayoye nafashe kamera nimba naratamiye uwo mwana yarasetse nanjye ndaseka umwana ati mama urari uranyimye nawe yarabirebaga ari mu mubiri abaho se arahari Bwaze arahari wamabunda hano arahari nabo muri Kongo Kongomanikazi n'ubwo kuki watatoye yari gutora se byari ibye ntabyo yari gushikira nagerageza rero narariye ngo naratamiye navuye aho ntamaze bigeze aho ntanayo nari kumwe kuko nahise paga bize ubugingo bwarahaze n'umubiri wahaze ubuze guhaga urumva iyo umuntu ariye inzara irashira hanyuma we nta kintu uriye usibye ibintu byo mu mwuka biraho ngaho uratamiye n'isaniragi ese ubwo n'isana yese igenda cyangwa nayo ko yagenze ntumbaze yarazamutse nyirayo se arayitwara kuko sinari isaha umva mu nda se haze neza nk'umuntu navuga siki neza neza rwose n'umuntu zanezerwa
ngo nahagurutse aho narifite nda yamezi 8 niko nakubwiye utwite uyu ndahaguruka ndagenda ubwo ibyo byo byakugiye urumva byo umbyeyi ariye umwana abariye ndagenda nazamutse imisozi Imana inyuza mu misozi umuguru twite ndamezi 8 abagenda nazamutse imisozi ntumva ko ndi kugenda nazamutse kumabwiye ntashobora kuvuga nanyuze mu mifatangwe ntashobora kuvuga ariko nta kimwe numvaga ndase ko umwana se ntumwice mwikiri kise ko atari uwanjye nta umugabo uvukanyira urumva umugore uterere imisozi gutyo aguhe twite naragengera ahantu ku gitabo ku misozi ruguru n'imisozi narenze ngera ahantu ku gitabo nsanga abantu baje gutega ngo baje gutegera umukozi w'Imana ariko bambonye baje bavuga ngo babonye marayika w'Imana baza mbona bariho barasubira inyuma bafite ubwoba nuko ngoma kwinginga Imana nikina barabaye ikimana subira niko naba nari uko narindi kugira ngo banyakire ubwo nabonye basa kugaruka bavuze ingoma baririmba baza kunyakira nuko turagenda rero ubwo ndigisha namaze ukwezi namaze ibyumweru bitatu nge ntarya ntanywa ku rusengero se wabwiriza ntibakugabura oya nase bari kugaburira ntabishoboye narababwiraga nyine ko ntari buryo sinaryaga kandi n'ukuri sinasozaga ntabwo Imana yigeze mbwira ngo nturye sitwumvikana hari abantu bari bagenda bakavuga ngo Imana yababwiye ngo ntibakarye oya Imana ntiyambwiye ngo nturye ariko uko nabaga mpaze numvaga nta kintu narenzaho nta tuzi ndi murenzeho nta kantu numvaga mpaze bye nta kunywa amazi nta kurya ibiryo by'umuriro bitatu kurya nta kunywa ibyo bintu nigeze mbyumva ku ngo umukecuru witwa Mariamu Mariamu reka kugwira Mariamu nagezeyo amaze imyaka 9 atarya atanywa adakaraba atamiserwa cyangwa mise atajya kuri wese inini ntoya ari umuntu se umuntu muzima oya sema none se urumva umubiri wacu ugizwe n'ibiryo oya ugizwe n'ibiryo turi mu mubiri ntabwo nigeze mbona nanutse twahageze turi abantu 150 rirenga harimo n'abazungu hari kuko nge namubonye bose bavugaga ngo ni umukobwa umwe akavuga ngo ndabona uri agakobwa kakangavu undi akavuga ngo ndabona uri agakobwa kagiye kuba kangavu undi akavuga ati ndabona uri inkumi ariko jyewe kubera ko nshira isoni naragiye nicara iruhande aryamye nkaha ndagenda nicara imbere ye gutya uwitwa kashaje uwarabazi yari yicaye nkaha ngaha ku ntebe yasheze ngewe ndagenda nicara imbere ya Mariamu arambwira ngo wa mukobwa wagiriye ubuntu bugeretse ku bundi aziza mwene ntiyashatse mvuga izina navuga ngo mwene data abandi bose bavuga amazina nanjye ntiyamvuga aravuga ati gituma ntakuvuze ati nuko witiranywe n'amaboko atariko kubera ko mwijuru turi abana b'umugabo umwe aziza mwene data wagira ubuntu bugeretse ku bundi amaso ya Mariamu uriho urayarebamo ntabwo twuzuye imbaraga z'umwuka twuzura umwuka wera twese na wa mugabo yari umukecuru njye namubonye ari umugore ubyaye gatatu ariko wabyaye ari umwana uko niko namubonye kandi yari umukecuru nyine niko bavuga umukecuru wamukurikiraga Rusi yandutaga ubukuru aho ngeze ahangaha yaramaze kuruta ariko we nuko namubonye umwe mukabona akiri muto ukuri kandi ari mwicaye iruhande abo bandi bo baravugaga ngo turabona uri agakobwa kakangavu undi akavuga ngo ndabona uri agakobwa kagiye kuba inkumi undi akavuga ngo ndabona ugiye kuba kaka gutyo gutyo abantu bose 100 ntawe amuvuze ko ari ameze nk'umugore cyangwa nuko bamuvugaga njye wari umwicaye iruhande ninjye wabonye ko ari umugore ubyaye gatatu ariko wabyara akana ubwo wamushyira nko mu kigero cy'imyaka ntabwo nzi imyaka yari afite ariko yari mukuru ko reba nawe wari ufite abasore nari naraye kwa muhungu we kandi wamureba mu maso ukabona ni nk'umukobwa ubyaye gatatu wabyaye nari naraye kwa muhungu we witwa Yeremiya nari naraye iwe mu rugo ari umugabo umugabo ubyaye gatatu oya kandi abana bato utagira ngo n'abana bakuru none isura ya Mariamu ntabwo yasazaga wabonaga idashaje kandi afite ahubwo yakaba yashaje nka mukuru muri kigero cya mukuru watubwiraga ntabwo njye sinabonaga ashaje nabonaga ari uko ameze by'ukuri kandi abantu bose nyine byarabatangazaga none se kuki yahoraga aryamye se yari yaramugaye none wavuze ngo umaze kurya ako kantu watereye imisozi ariko abakubonye bo babonye marayika ubwo ngera ku gitabo kwa Ezekiyeli Rwezangoro
na babonye ngo niko babivuze nge sinibonaga gutyo babonaga ngiruka babonye na maguru gendesha maguru yanjye ariko uko bo babibona sindizi eh wagendaga waka ukuri sindizi sinibonaga nge nabonaga ndi azizi rega n'uyu munsi mpara kimwe mu bintu nibaza wigeze ukunda kuvuga ngo washira gisoni hari ubundi gushira isoni n'ubwibone bihurira cyangwa bitandukanye hari ugushira isoni nziza nakuze shira isoni ariko ntatukana ntarwana ubusinzi ko abana barwana ko yese nigeze nkina n'abandi bana barwana cyangwa gutukana ya yese nigeze Kwari dufite nari kumwe n'abantu bakuru nyina abakobwa bakuru na batumenesha amazi ngenda ataha nta ntasubiye kuvoma nuko ngeze mu rugo batese byagenze gute ndababwira Yohani yatumenesheje amazi isate akaga koko wagakobwa ubyivuza nibyo ni batangiye bati kutavuga kudakubagana byagenze bite nuko byagenze nyine baje bahirika bahirika naratashe rero nigira mu rugo ubwo mukandi kandi ise yagiye kubatega yabakubise uko bishoboka abo ba kandi bari abasore bakuru cyangwa bayikoze njye guhohotera abana ubwo niho mbona nakubaganye uwo munsi uwo munsi unaweza ubwo gukubagana kuri mama nuko ku nyine nagiye kubarega kandi sinavugaga niwo nkoreraga bibi kumbwira ngo wakoze ibi ngibi nkureba ntabwo ibyo byambagaho waje gusonza byagenze gute Sonda rero naragiye marukwezi n'icyumweru ntandataha ntashye mu rugo numviza rirandiye ndarya ariko ubwo Imana ntabwo yakurindaga amarozi ariko ubanza umaze kurya menshi menshi cyane hano mu Rwanda amaze kuyarya gatatu nayo kurengayo ni menshi ariko ndahari urumva rega ni wowe wahashutura ahantu ameze gutya urumva uvuye i Kongo urenze Cyangugu uzamutse Nyamasheke wayirenze ntuciye no ku Gikongoro aho ngaho cyangwa na Kibuye na za Butare na Gitarama uraje uzahanikire ntabwo ari twe twahaje tuhizanye n'imodoka zatuzanye zacyuraga impunzi ziratuzana zitume niyo muri kabiri ko iruhande rwa Tanzania ubwo niho twageze niho twabaye hano twaje dushakisha abandi bantu twavanye hanze nicyo cyatumye tugera hano ariko ubundi aho niho bagiye kutumena none se azi njye kukubwira akantu ariko ndabantebya Kigali hari imvugo iba mu biyita abakozi b'Imana ariko njye bisiko mbyemera kuri bose bavuga ko bagomba gutuzwa mu murwa kuko ariho Yesu avuze ngo bazamurindirira ku buryo ubona byanatumye ubutekamutwe n'ubwesikoro bukabya ariko iyo bigeze ku ba diaspora bo bararushye aba diaspora murindushye njya mbasabira imisambo biri mu Rwanda biravuga bati hari nk'umuntu ukubwira kandi abanyarwanda n'ibisambo ku rwego ruhambaye mu bwenge arakubwira ati umukozi w'Imana Imana ntegetse kugira ngo usengere ariko nta mafaranga ya internet nta gusabye amafaranga ariko kugira ngo dusengane nko kuri telefone kuko bisaba internet ari giye bigora kubona ama bundles urumva none umuntu uri hanze y'u Rwanda naguha bundles ntaguha nge nk'ubu ngiye ngo ntamanite ufite nago situnikira desa y'amanyarwanda ukagora amanite kuno saka ari umuntu umwe ugiye guhamagara wowe aragusunikira amafaranga nyine agende ku gaciro kayo wabo usanga nagusunikira ibihumbi ijana bayibwira ko nibuze iyo bando zayikoresha igihe ejo ati byagenze gutya
bavuga ko Imana ishaka ko bakoze ibimana batura mu murugo. Wewe kuki Imana yakuzanye kagushyira hano aho Rwanda ariko niho ruherera naho rutangirira. Simbizi biterwa naho umuntu yaba aturutse. Ariko icyo mbabwira nuko imisozi myinshi tubona duhagaze hano niyo muri Tanzania. Kuki utabwira Imana yakuzanye Kigali? Nta kubera ko ntabwo nigeze nsaba Imana aho kugura. Kubera ukuri ntabwo nigeze nyisaba aho ntura kandi njye wumvaga ndi gusengerekirwa hariya nyine urumva nyuma y'ikirwa hari itazaho n'ubwato yego ariko jyewe ntabwo nigeze nsaba Imana aho ntura ariko icyo gihe nakubwiye ko nagiye kwa Mariamu yarambwiye ngo mwene data tugiye kuzataha mu gahugu ka gakondo y'umubiri wumva icyo gihe cyose atari ko uzaba ba Imana yarimbwiye ndi ku musozi numva ko bitabaho kuko najyaga nkunda kubwira Imana ngo izi ni inzozi cyangwa se ibi ni ibiti n'ibiyaga mibi yatiyeho none warambwira ati nubwo wabipinze ariko umenye ngo tugiye gutaha mu gahugu ka gakondo y'umubiri ariko si none ariko uzaba ba kandi uzatura ahantu hatari abandi bantu nari narahabonye kera abana bange batarabaho twicaye kuri uyu muhanda nibwo nari nzi umuhanda ko hari umuhanda ubaho utagira kaburimbo uyu ni imodoka ntawe nari nzi wari uzi ko imodoka zinyura muri kaburimbo gusa urangije ugiye imana ijya gukwereka ku muhanda utajya kaburimbo hano muri garaviya imana inyereka hano nuko ariko igihe nikigera izanjye njyana ishaka namwe nimubona ko nkwiriye kuva hano muzanjya ariko abantu babonye Kigali bafite amafaranga Kigali ari abantu bafite amafaranga mu cyiciro ntajye njye ntambukana nkareba ubona abona hakundi akaba yari ayacu kubera none se niba turi abana bo mu rugo rwa data ni iki gituma babakire bagenda bakagira ibizu byinshi hari nk'umuntu ukumva hari umuntu twahoze tuganira mu modoka atubwira tuzi kubera wa muririmbyi turirimbana afite nk'amakamyo nka cumi n'abiri arukururana bene byayo nitwara amapeteroli n'ibiki akaba ari umukristo ukaririmbana wambaye nk'uko nguko umeze gutya cyane rwose kuko tuzajya mu ijoro rimwe cyane ni ukuri nibizera bakihana ibyaha tuzatahana rwose kandi njya mbifuriza ngo nabo bihane bazajye mu ijoro n'abakene bose ni ukuri ijoro riraryoshye mu ijoro wabonye izo nyakatsi oya hanze ya nyakatsi nabonye nta n'indi nzu nabonye uretse iyo nzu nabonye imwe y'imiryango cumi n'ibiri n'imwe nabonye ariko icyatumye Imana ibikora nayo kwari kugira ngo nyereke ubwiza burimo nyereke amakamba nyereke intebe ukuntu ibintu bimeze ariko nkubwire ijuru ni ryiza nta n'ubwenge bwaza ngo ubaze inzu nta n'ubwenge bwaza ngo bukubwire ngo ubaze iki reka da ni heza hararyoshye haryoheye ubugingo bwayo hari ikintu abanyamadini ntimundakarere mureke nivugire hari ijambo riba muri bibiliya rivuga ngo mwibikirize ubutunzi mu ijoro aho inyenzi n'ingese zitagera n'abajura batagira ngo babacukure babwiwe amagambo yose yavuze iryo jambo igihe cyose naryumvishe baba bari gusaba abakristo amafaranga ngo bayazane abapasiteri ngo ubwo ni ubutunzi mwaba mubikije mu ijoro ntumbaze ukuntu bikora ibyo bintu kugeza ubwo kandi iyo babyigisha banagaragaza ko kuba wowe ntacyo ukora mu ijoro ushaka kuzashinga kuri nka mayobo kuko nta murimo wajyanyeyo kandi imirimo aya mazu twubaka imifuka ya sima dutanga bifite ukuntu bijya ngo kubaka amazu mu ijoro nkavuga nti si ubu natwe tutagira amafaranga yo gutanga ku rusengero aho mu ijoro ntitwazaba mayobo tukabaza marine gusa reka mvuge gatoya nabonye kuri musaza wanjye musaza wanjye nkurikira yarihanye yarihanye ari umusore aba umukirisitu akunda imana cyane ashaka umugore wishushanyije umugore unywa itabi umwana inzoga ariko ari umukirisitu nyine twabonaga ari umukirisitu twebwe ariko ibyo yarabikoraga yihishe ariko igihe kiragera n'umuhara ari umuntu we benshi muri ADPR muri iyi minsi we iyo cyarageze rero arigaragaza yigaragaje musaza wanjye ati gisi n'abana n'umuntu unukira inzoga n'itabi nanjye ntabinywa nigeze nywa itabi ariko yakoraga imirimo myiza mu rusengero cyane uwo mugore noneho oya umugabo n'umugore ubwo yarakoraga ariko kubera ko yari yaratambamye sinzi ko ingeze ari kugaragara
noneho imana iyi kimwe ivana mu mubiri njya ngezaho ikibanza cy'umusaza wanjye yarubatse inzu nziza cyane arubaka ageza bene hano ukwiva hasi no kwivanaho na sima n'amapambo mazuri sana ariko igeze ahangaha ubwo niho yahagarariye ntabwo yasuye kuzamuka kuko nawe ntabwo yasuye gukora barambwira ngo dore inzu ya mutabazi ikibanza umusingi yaratangiye kubaka nuko naho byahereye ngarutse rero mu mubiri naramubwiye ati ntabwo nabana n'umugore w'inzoga yewe nayo nuko birangirira aho ah urumva ariko dore ko nje bitekereje nkurikije ibyo vuze ntabwo iyo nzu ari yazabamo mu ijuru ahubwo ni igishushanyo Imana ikweretse cy'umurimo cyangwa se cy'urugendo rwo rujya mu ijuru kuko hari ikintu nasomye muri bira kirantangaza iyo mvuga ibintu abantu mujye munyihanganira njyewe ndi pamphile ntabwo ndi Imana cya kintu cyane ko ngikozeho oya ntacyo bitwaye nasomye muri bibiliya nsanga Mose yagize Imana yambwiye ngo ureba urusengero ngiye kukwereka hano ihema ry'ibonano ngiye kukwereka hano ufate ikitegererezo cyaryo mu mutwe uri boroke nurangiza ugende uribwire Besarele undi mugabo umwe ntibuka neza izina rye kuko rikunda kungora noneho ubibabwire kuko nabahaye umwuka w'ubwenge barabishushanya neza nkuko biri bazabyubaka iyo dusonye mu gitabo cya Ezekiyeli kuva mu gice cya 40 kurangiza igitabo cyose cya Ezekiyeli Ezekiyeli yeretse urusengero niyo dusomenye inkuru zo mu ngoma no mu bami ariko cyane cyane mu ngoma tubona urusengero Salomo yubatse kandi byose byari kitegereza cya rya hema ry'ibonaniro n'urwo rusengero Ezekiyeli yerekwa usibye ko urusengero Ezekiyeli yerekwa ntabwo rwigeze rwubakwa ku isi kugeza inasaha ntarubaho izi nsengero mugenda mwumva ngo bagiye bubaka za Yerusalemu n'iki ntawo ntabwo ntanumwe rwuje na zirameze Ezekiyeli yeretswe ikintu rero mbivugiye ni iki Yohana wagiye kwerekwa mu ijuru aravuga ngo nta rusengero nahabonye ahubwo nabonye Yesu niwe rusengero rwawe byumvikanisha ko Imana ishaka kukwereka ikintu ishaka kwereka ikintu isiguye ikindi ishushanyije ikindi nkavuga nti se kuba nakwerekwa inzu pamphile ya pamphile igeze mu madirishya igeze ahantu hana runaka aho nk'ibi cyaba bisobanuye ikindi kuko nka Yesu yaravuze ngo kwa data ari amazu menshi iyo atahaba mu mbabwiye bivuze ngo ntabwo ari amazu Yesu yaragiye ajya kukubaka ororedo amazu arasanzwe arahari tuzabamo ntabwo amazu yubakwa n'ibyo n'amafaranga dutura n'iki ahubwo nk'uko musaza wawe urugo rwari rumunaniye agahitamo kurureka ari nk'ikigereranyo cyo kugira ngo ubone ibyo gukiranuka kuko bihagaze ahagaritse umurimo w'Imana kamubwira ha reka rero nkubwire n'ibindi ise w'abana banje ngene nabana iwe yari yarakijwe ari umusore ikiragera ngo ajya kwigana ko abapasiteri babatiza baramuhagarika babahagarika ari abasore nyine babangavu we yagize ubushake abatiza abantu yego oya ntabwo yababatije ko ari uko bigana ku mugezi wari hafi iwabo munsi iwabo noneho abereka ngo dore ko abapasiteri babatiza abamubonye rero bajya baramurega bamureze rero baramuhagarika bati kubera iki ukora ibi bintu bamuhagaritse ahita yigumirayo rero n'abantu baba bifitiye uko ubushobozi bumva ko bitafashe ntibarabakire ntibarabakire cyane barabakire cyane barabifashe nuko noneho araguma nyine yibera gutyo njyewe rero tumaze gushaka namaze kunshingira njye nabaye mu Gatulika imyaka 5 mvamo kuko icyo nagiye gushakamo se nakibonye njya mu ba Pentecote ngiyemo rero igihe kiragera uko yambonaga sinigeze mwigisha mubwire ngo ngwino garuka hoya ni ukuri ariko uko yabonaga ibyo yambonagaho ibyo Imana yankoragaho yankoreraga yumvise ko akwiriye gutinya Imana cyangwa agatinya isi ava mu isi nawe aba umukirisitu abaye umukirisitu rero ikintu namubwiraga ni ugukorera Imana
gukorera Imana kandi nawe yabonaga nuko nkora nabakumva ko twasaga n'abantu barushanwa iyo kiragera rero Imana yenyereka inzu ye nabonye ari inzu ingana n'urusengero ifite amasikariye atandatu kugira ngo uzamu kugere winjire mu nzu iyo nzu nabonye ifite amapine hirya no hino mbona ari njye witwaye ku rutugu marayika wari unjyanye ndamubaza ntese kubera iki ko mbona turi kumwe kandi nkaba mbona nziza yo gukorera iriya nzu no kubera iki reba ko kiriya kizu kingana arambwira ati kubera ko waziza ari wabwirishije ikindi kubaka iriya nzu niwo mwije gukora imirimo tiriya ni imirimo ya Zikiyeri niyo yubatse iriya nzu nikora biriya kubera ko ari wamubwirije icyo gituma abitwaye ni ukuvuga ngo ubukristu bwa Zikiyeri buva kuri yaziza imirimo yakoze ni wowe wamubwiriza yego impamvu ivuga ngo abahindure benshi ku gukiranuka bazabagirana inyenyeri zo mu ijuru sawa ngo rero nanjye njya mu ijuru ntabwo nigeze mbona amaso wese wabonye yawe ntayo nabonye urumva icya kibazo mfite ahantu kiri urumva ko byanze byemeye izi nzu mama Aziza yerekoga mu ijuru ntabwo ari ubuturo nk'inzu nk'iyi yawe turimo ahubwo bishobora kuba bishushanyije ikindi kintu nuko nakubwira ngo ni inzu y'imiryango cumi n'ibiri ukuri sinakubwira ngo ni umusingi wari uhagaze gutya kubwira ngo yari isize gutya kuko yohana ngo aramarembo cumi n'abiri we ngo yabonye agenda nifata amazina bitewe n'amabuye aya marembo agiye afite kandi iriya cumi na kabiri muri za mvugo se nzivugara imana yambwiye ko ari ubukomora hari ibintu byigishwa hano hanze by'ubusobanuro bw'ubuhanuzi ubusobanuro bw'ibintu mu buhanuzi cyangwa tuvuga mu mvugo y'umwuka urugero nko kuvuga ngo rimwe isobanuye iki kabiri isobanuye iki mu mvugo y'umwuka gatatu kane gatanu gatandatu karindwi icumi gukomeza byenda byikuba cumi na kabiri ubwo ukagenda wikuba amabara mu mvugo y'umwuka asobanuye iki inyamaswa mu mvugo z'umwuka abantu bakunda kurota bene ibyo bintu ariko Imana yarambwiye ngo ntuzagigisha abantu n'ubupfumu ariko reka mvuge agasa agace kamwe muri ubwo bupfumu bwigishwa mu nyumve cumi na kabiri bavuga ko ari ubwuzure bw'itorero umubare ushyitse w'itorero ari niyo mpamvu babisesengura bavuze bashingiye ku mubare w'abisiraheli imiryango cumi n'ibiri itorero intumwa cumi n'ebyiri n'ibindi bigenda gutyo ayo marembo cumi n'abiri gutyo muri ubwo buryo burigishwa mu mashuri ya teoloji ariko ngewe Imana yamaze kubyigisha yarambwira ngo ni ubupfumu kuko Imana niyo iba izi ikivuganye n'umuntu ntabwo ari ngombwa ko bisobanura yego Imana yavugana na Aziza imweretse amarembo cumi n'abiri cyangwa imiryango cumi n'ibiri ariko ubusobanuro bwayo butandukanye n'ubwo muri teoloji bazaguha nshobora kurota ndi kugenda ku igare abanyarwanda atandatu rwagiye urapfuye ariko rero ma ntabwo kugenda ku igare ntabwo ari ugupfa nshobora kurota nkoze impanuka ntabwo bivuze ko ngiye gukora impanuka ngapfa ahubwo nshobora no kuba ngiye kurimbuka mu bugingo byaba bisobanuye ibintu byinshi n'ibindi mujye mureka niba ibintu utabisobanukiwe mwongere ibyo kubaza wabikubwiye kuko waracyahari kereka njye n'igihe wari ufite ikibazo nari ufite marume kubera amahane yagiraga nta muntu wamusubirishagamo ntibibaho nyine niba avuze yabaga avuze utumvishe kakubayeho umunsi umwe azantume rero ariko ampamagare ari kure yanjye kandi ndi mu rusaku n'abana numva izina ry'umuntu aho antumye kandi nicyo nantumye kuzanayo ndashanga ntanyica tu yatangira njya kuri umuntu ntambwira ngo aragushaka rwarugenda rurerure kugira ngo nzajyayo nawe azaza ajye kumwitaba kuko nawe nubwo yari muri umunara ariko aramutinyaga ukuntu kubera amahane yagiraga araza arambwira ngo pamfiramiya ngo arashaka arambwira ati ndacyica noneho amubwira ibyo yashakaga cyo kuhadubura mu nzira arabima ndabijyana ariko sinabimuha bitereka hariya ndirukanka Imana rero ntabwo imeze nka marume Imana yivuze ukayisubirishamo yasubiramo nk'abantu mwe nimwitonde kuko iyo wiyumvishemo iyo Imana ivuze ikintu wowe ukagitekereza ukwawe akenshi murabusana byarantunguye mu ku bantu dukunda kubana mu kimwe cy'amasengesho cyo kwa gatanu tugira nijoro cyitwa ijoro ku marembo y'ijoro
ni kwa gatanu washize imana yambwiye kugira abantu gusobanukirwa imvugo yayo kiri mu bintu byantangaje uziko imana yari yampaye amagambo ari muri Matayo ngo yabwiye abigishwa bari bagiye ahantu arababwira ngo mwirinde imisemburo kw'abafarisayo bahita bagati wow ariko Yesu nawe urareba wamenye ko nta mitsima twajyanye niyo mpamvu utangiye kutubwira ngo tutaza kurya imitsima yawe Yesu atari kuko kuko nzabagire ninde wabwiye ko mbabwiye imitsima kandi bo bari bamaze kwiyumvisha ko ari imitsima bagiye kurya kumbe yarababwiye ngo ni inyigisho cyangwa se kamere yawe y'abafarisayo ujye mwitonda rero iyo wiyumvishe Imana ivuze ibintu ukumva ibindi ukayikemura busana ibi bintu ko wabanye n'Imana mu buryo bumeze gutyo ese mamazi wewe wajya gukora ibyaha wakoraga ibyaha urahise avuga ngo ntubura bikora n'ubu ndabikora nsa ndi umukiranutsi n'ubu ndabikora iyo ntekereje ndacumura iyo mvuze ndacumura ese wabikoraga ntabwo Marika yazaga kagutinya. Yewe sinigeze nkora icyaha cy'ubusambanyi kuva navuka. Kereka nimba ko akundi bavuga ngo abana barakina bakakora ibyo byaha. Sinbizi sinabibonye. Sinigeze sinaroze. Sinaraguje sinaterekereye. Ikintu nakoze nanyoye inzoga. Kandi nyinywa gake sinigeze nywa nyirakuru uri ya mwana ni we twabanaga ejo bundi yaza mbwira ati yaze uracyangwa icupa rimwe ngo wasinze. Kandi sinanywaga sinamaraga n'icupa. Ubwo rero nuko nanywaga oya waramaze gukizwa se nabwo sinigeze subira inyuma ni segonda ni ubu niho naniwe ubu ndananiwe kuko nagendanaga n'Imana nkaganira n'Imana umwanya munini wanjye wari ukuvugana n'Imana umwanya munini wanjye nabaga ndi ku rurembo rw'ijuru ariko uyu munsi ndi mu isi aha ndatraza kuhagera wera icyo naniwe ariko njyewe sinaniwe nonaha aho nari namaze iminsi naniwe ku buryo byatumaga njya kubwira nananiwe ushatse wareka nkataha reka dutahe ariko ntahita ntekereza umugore n'abana ducyure twese ntugire n'umusiga kuko nanone kugenda nkasiga umugore wanjye n'abana cyari ikindi kibazo mabwire Yesu nti igikurikiho ni ikihe kugira ngo ngikore kuko ndananiwe amazi abakristo bari huye munsi reka ngwize ukuri tuko abapasiteri hejuru y'amafuti bakora reka kristo ari uyu munsi bandi shobora kose baragoye ku rwego rukomeye ku buryo umuntu akubwira ashaka kukubwira ati pamfili nsengera ndwaye abadayimoni ni urugero imana ikakubwira ngo ariko buriya bari abadayimoni burire kuri kino cyakora agahita akubwira ati wasenze ko ari byo ngushakaho ibyo ngibyo bindi babishakaho imana iti mwihorere agahita agutuka rero nakagutuka n'ubundi muri abatekamutwe muri abakozi b'imana yewe yewe ntukibaza ntabwo ari ngiye gukiza ari nk'ikirondo urwaye cyangwa imbaraga asa nk'ubu nawe nayishitura ariko ibintu ntabwo ari ngiye ubikora n'imana ibikora ori yambwiye ngo banzure kuri iki nunakire kuraba arijyana ntiriwe njye nsenda ati hoya hari umuntu yigeze yambwiye ati papa urambwira ngo nyina yari afite umugabo w'abandi yari atwaye umugabo w'abandi ndamubwira nti suwara ntabwo ati mureke uzantunga suwara yari umukirisito papa uzi ukuntu bafashwa iyo izi ndirimbo ziriho barafashwa bakarira iyo marira akaza ijuru ukabona baritanye nk'abana kose bararira ukabona ijoro neza neza barigiyemo urabizi muri iyi minsi hari imigambi ya satani kandi ariko si uyu munsi ije ariko ubu satani hirasohoza ibyayo muri mirongo itandatu muri mirongo irindwi muri mirongo inani na gatandatu imana yaratubwiye ngo mugiye gutaha mu gahugu ka kondo y'umubiri ariko satani yari yaragahunze ariko yaraje bubakamo kandi bizakwira isi yose satani igiye kwishushanya mu baririmbyi mu basenga izakora imirimo abantu bazajya basenga bumve buzuye umwuka bumve barahanuye bumve baragize bitangaza nk'ibyo kandi batavuye ku byaha bataretse ibyaha bazajya bavuga imana iravuga ngo kubera ko nzabareka kubera ko bazaba hari abazajya bakizwa n'ibyo bavuze ariko bo nibatihana bazarimbuka
ibyo rero birahari bazaza barire yikubite hasaboroge yewe ahagira te aririmbijuru nkurituye cyane rwose ariko Yesu turagukunda yo Yesu yambi undi kuri bese ari ukuntu baririmba Yesu ukahitumva Yesu barahorana ku buryo unamubwira utari kuva mu byaga atakwanga ubwo se uruta potere ntuza uruta se pasteri ntuza ko se tubana kandi anyemera nk'umukozi w'Imana nta n'umwe muri abo giye uzanjyana mu ijuru papa nize Imana yo mu ijuru ijuru y'amajuru iyo yonyine yimpaye kwihana ibyaha yanyeretse ko uwihana ibyaha uzajya mu ijuru iyo niyo nizera nta muntu nizera yaba ari pasteri twageze hano bakajya bavuga ngo umuntu yagiye kwicara muri bara ngo akajya kwicarana n'abanywa inzoga ngo buriya bakoze icyaha ngo yicaye muri bara bakoze icyaha najya gutaha ubukwe bw'abapagani ngo gutaha ubukwe bw'abapagani ngo bakoze icyaha naramubwiye ngo pasiteri wanjye umuhamagaro wanjye nkuturuka kuri wowe turuka ku Mana neza uko ni ukuri bari abapasiteri batatu ndababwira ngo njyewe umuhamagaro wanjye nkuturuka ku muyobozi runaka nahamagawe n'Imana yo mu ijuru iyo Mana rero nimbuza gukora iki nukuri nzakireka kuko nzi ko yambujije ibyaha yambwiye ibyaha kandi nzi ibyo aribyo ibitoya n'ibinini byose ndabizi nta mpamvu rero ujye umbwira ngo reka ibyaha ariko kumbwira ngo nicarana n'abanywa ngo ndanywa kubera siki kuko Imana itaturemeje isi yacu se yihariye itabamo inzoga Pawulo yavuze ngo iyaba twari tutazari kubana tutari kubana nabo ngo dusangire mu Rwanda kandi cy'abakorinto igice cya gatandatu yego twakabaye mu kirere ntitubane nabo hasi dukwiriye gusangira ku isahani ariko ntidusangire ingeso zabo yego ubwo rero ibyo ni byo rero binanira abantu ariko kandi nanone ku rundi ruhande nyine hari igihe pamfiri njya mu kabari kuko kuba ngiye musi icyaha ahubwo icyaha ni uko ndibuze guhindurwa nako kuko utara bafite aba yicaranye fanta ya coca cyangwa orange hano hejuru mu maguru hari mirindi cupa nabasanze hano ejo bundi ukibaza ariko si ubu mwayinyweye n'ubundi ko mu ijuru ntazi hari suko si niba muzishaka ni muzimwe muzagumana nazo hano mu isi n'izo inganda zazo zibe n'ijuru muryihorere kuko nta juru ry'inzoga rihaba mu minsi yashize Imana yarambwiye ngo mbwira abantu ko batari kwihisha ibyaha abantu barabesha ngo bariho barihisha Imana ahubwo abantu batinya bagenzi babo ariko ntibatinya Imana kuko utinya Imana ntiwaruha wubaha ukagukora icyaha ariko kubera kutinya pamfiri ntabwo unywera hareba ntabwo uvuga biba hareba ntabwo ukora biba hareba ariko Imana irabizi irakureba utaranabikora irabizi amaherezo azaba yayo kuko ibi byaha dukora imbere y'Imana reka nibutse abantu ku munsi w'urubanza ibyaha byose twakoze tukabyihana ntabwo bizagaruka bije kudushinza ariko kuko ari amateka y'ubuzima bwacu azongera atambuke ni ukuvuga ngo ibyaha byose pamfiri nakoze kuva navuka ibyo nihannye byose Imana ikabimbabarira nibyo ntihannye ku munsi w'amateka ku munsi w'urubanza umunsi Yesu azabicara ku ntebe y'Imana nkamuca imbere azambwira ati dore kuva havuka dore filime y'ubuzima bwawe bwose buri cyaha nakoze cyose kizagaruka nuko ibyo Yesu yatubabariye mu yandi magambo ari muri Kristo Yesu kuko ntateka azacirwaho ariko ntibuze ko ibyaha byabo bitazabagaruka imbere nuko bizagaruka bitaje kubashinze ariko bizagaruka kugira ngo bereke gukiranuka kw'Imana burya mfite ibyo nakubabariye ntabwo ubonye iri juru kwa yakuri merita uribonye kubw'imbabazi z'amaraso Kristo amenye ku musaraba haba noneho tujye twibaza ubu buzima bwacu tubayemo ari nka filime bakayirekodinga bakayigarura akatubwira ati ngaho mujye muri sarara mujye kuyireba twazirebana n'abo twashakanye twazirebana n'ababyeyi bacu twazirebana twicaranye n'abandi bantu ibyo bintu abantu bahora babyicaye ikindi ni mu kaka kakano hari umuhanuzi kazi yitwa Janine atuye mu Bugesera uramuzi yigeze yatambutse ubutumwa bwiwe bwa gacaca cyane azamuka mu Rwanda cyane Imana igeze yamubwira ijambo kuko njye twabanaga cyane ku rusengero nakiraga abashyitsi b'abagabo mama kakira abagore ariko urumva niba mama ari bwakira b'abagore nanjye kenshi nabaga mpari ngo numve abashyitsi numve ibyo Imana batumye nyine kugira ngo nanjye menye ko nkwiye kugenda yigeze yavuga ijambo aravuga ariko narivuze mu materaniro akunda kuri kubivuga cyane ku buryo narifashe cyane ko ari dusobanuriye atubwira ikintu cyitwa gacuma k'umurando agacuma k'umurando ni agacuma keza ko mu Kinyarwanda ariko kubera ko nyiri urugo yagakundaga kameneka bakakaranda bakakadoda noneho akumva ntiyakarekura mukunda kubona ko ibintu by'umuntu bisaje akunda kubikunda
nyirurugo akaba akajya kanyweramo kuba akagakunda nubwo kari humurano nubwo kadadadoze ariko ngo nubwo yaba gakunda bingana gute iyo umukwe we yubaha yinje mu rugo ntakamuheramo kubera icyo bayiraho aha umukwe yakunda kuvuga ngo rero agacuma kumurando ntigashyirwe umukwe cyangwa ati mukora ibyo byaha nta kibazo ariko menye ko hari ingaruka zabyo bigomba bigira ibintu reka mvuge ngo hari ikintu kitwa amategeko n'amabwiriza amabwiriza utayakurikije ntabwo uhabwa ibyo warugenewe ushobora kubabwirwa icyaha cy'ubusambanyi ariko sida yo ntabwo Imana iri kuvana mu maraso ntabwo umwana n'urubyariremo Imana iri mu mwice ngo kuko we yakubabariye ibyaha kandi abantu mujye mwitonda ari ibintu tuvuga abantu kadutuka ariko mujye mubimenya kubyara umwana hanze y'urushako no kubyara inzigo abantu bagiye bicara babimenye ntabwo inzigo iri hagati ya y'Abishimayeli n'Abisiraheli izabaho kandi na Aburahamu wayizanye uyu munsi wa mugabo udukurikiye uko ujya gusambana hanze umunsi wabyaye ntuzigere wibwira kubyaye umwana uzamenye kubyaye inzigo kuko nta kintu wakora kugira ngo aba bana bombi bo ku bagore babiri batandukanye bazakundana ntabwo bishoboka ntabwo bikunda ejo bundi nahoze numva mu bitangazamo ko mu Rwanda n'abana ba rubangura rubangura ujya umwumva uriya mukire nyiraramaze i Kigali n'uyu munsi amaze imyaka n'imyaka apfuye abana be tuvuga abana asanze ari abasazanyine nabo bashaje ariko barimo barashwana bapfa imitungo yase kuko bamwe bavuga kuri uyu mugore abandi bavuga kuri uyu mugore nyamara ni myinshi nuko buri wese ngo abafite kwa kurayishyira muvandimwe ndabinginga muzino ubukire gusambana ibi ni bya byose bikorwa inyuma y'umubiri subiye ko Pawulo niko yavuze Pawulo yavuze ngo ibi ni bya byose bikorwa inyuma y'umubiri hanyuma byo bikazinjira mu ijuru ntabwo bizinjiramo ariko cyo bakize ubukire sinzi impamvu Pawulo akivuzemo nuko Pawulo nyine yari ingaragu nawe yakivuze mu ntege nke kiriya kintu kirakomeye bene data kuko cyo ngo gisenye urusengero rw'Imana Imana irimbuka hanyuma mamazi uzi ko ikintu numva nshaka kuzakora nintagaruka nzagutumira ariko noneho ndagusigira umukoro uzabe warafashe ibintu byose mwagiye muvugana n'Imana wibuka byandike mu gitabo ushaka uzagure cyagikare ko ntazi kwandika ntigeze niga n'ikinyoni ariko ariko kunda kuvuga ngo ntibize n'ikinyoni ura muzuku wawe yarize uriya wo uriya ni umushyitsi yaje kugusura ariko ni umwuzukuru wawe yego ariko wari warataha wari nabaretse nabaretse kugenda oya nase uzajya wica cyangwa se none ubwo uzazanye noneho njye nzagutega kamera ubundi njya kujya muri bino bintu byo gukora bene bino biganiro gutya nagiye gusura umukecuru w'icyangugu yaratuye munsi y'urusengero rwa hari igihundwe ni munsi ya gare ubu ngubu yitwa Galodia nkurikije ibyo twaganiriye yambwiye ko ari umukristo wa mbere ubundi mu Rwanda kuko yakijijwe mbere nta abanyarwanda bataratangira gukizwa yakijijwe Kongo ahubwo akageza kubwiriza mu Rwanda yakijijwe mbere abakabutura noneho yambwiye ibintu by'ubuhamya bwe n'ukuntu nakoranye n'Imana ntahana icyifuzo ngo Imana noneho njyewe mpa amafaranga nandike ibitabo njye gusora abakabutura njye gusora n'abandi Imana amafaranga irayanyima kuko kandi kitabo birahenze ahubwo inyungura ubwenge abantu batunze kamera ibintu bibarimo wawe bibitse kuko ibitabo byo bizaguheta Imana yampaye kamera ahubwo Imana iguha umugisha navugiye kwa pafire mvuga bikira by'Imana ariko nuko ntazi kwandika mugani wawe kaba ntashoboye no kubara abantu bamaze kwihana ni benshi ibuzungu mbirabura kuki utagira ubwibone ni benshi niko nashatse kubaza karancika erega Kigali ubu uyu munsi mama aziza waba utwika niko tuvuga i Kigali umunsi Kigali uzabona ko ako kantu kagiye kuza zahita inkwera kagiye se simbizi Imana y'umujuru ntikana kaza cyangwa kagiye kaje muri bya bijyo bari ntabwo mbizi kuko urebye iyo mbivuga ibi nyine turi kumwe n'abandi sanzwe nko kugana na mama iyo mpamvu abantu bajye bihangana ubona nisanzuye gutya njya ndeba i Kigali
umuntu aramu pasteur umwe ntago ndi umuvuge kuko turaseranye yego yigeze yahitinga agenda abwira abantu kuna kijunza zitwaga wariyo nigeze nanavugaho mu nzira ndi kuza yari umusazi wabaga imuhanga twaga wariyo umugabo agenda abwira abantu kuno mu pasteur ukomeye hano mu Rwanda yamusengiye akamukiza ariko twebwe abantu ibimuhanga twa tubizi ko ari umusazi n'ubundi atakize cyo kwa kumusengera bera musengiye ariko ntiyakize ariko nyine ni turufa agenda arisha abantu ko yasengiye umuntu agakira yarabirisha ahantu hose ati mubazane n'abandi basasi mubazane n'abandi hanyuma udakize wo kabonye icyo ashakaga no kutwizera we ntabwo ugira kwizera ah ufite kwizera buke ntabwo imana ibintu by'Imana bet mafite ukuntu wahita bagutekinika ugasanga ikibazo kibaye kuri wowe ugasigara wishinze uti Imana byanze byanze kumva ariko rero ma batubeshye nkibaza amazi ubukumba sinzi no kubyina ariko mu mutima gwe nzi kubyina mu mutima gwe ndabyina nkanafashwa ariko umubiri utanyeganyiza sinda nabyina nibuze ngo nsimbuke narenga ya meza wugize gutya ngo mareka arakurukize ngo hwi muragiye kandi iyo mana mwakoranaga uyu munsi na ugeze ubwo tindananiwe ntabwo ari uko uwaguye n'imyaka y'ubuzima ko Imana irabizi ko ahaye imibiri yacu gusaza nabyo bishobora kuzama uyu munsi ukaba utabikoresha ngo uhituze Kigali kuko ubura munsi uzi Kigali ndabizi neza usangiye abantu batanu kuko umugambi w'Imana yo ni mwiza ntiwabara nk'abiti cyangwa batatu bakira kongera niba kacyagiye muri amasengesho y'iminsi ibiri twasengiye abantu bari bagiye kwa kundi ntibagize buriya ntiyaza niba abantu bose burya bagize bakira bamwe mwega ntabwo nyine mukurikirana amakuru wari wakumva ariko n'ubundi urese rehe ntabwo usangiye wahagurutse ntitwahagurukanye ntitwasohokanye burya bakize n'abazima n'abazima ariko icyo kwibaza ko twabasengeye turi benshi ruzojura asanga nk'ejo bundi pamfire ashaka kwifatira abantu aba ati njewe uzaba se baziza barabizi nasengeye abantu bari bahagandaye ntabwo icyo tuzi nuko Imana yabakijije ntabwo tuzi n'abakijijwe n'ikiganza cya rehema cya pamfire cya kavamahanga cya kumari ariko barakize noneho ugasanga mwasengeye abantu gutyo muri rusange ariko mu gatwiko ku buhamya bwa pamfire akabikubitaho nkahita mubwira nkanga nimero kuko abantu bose numva nyiste nimero zabo haba ntimuhamagara n'umubyeyi ntabaho ubuhamya ntiyamvuguruza kuko arabizi ko twabaramutse ibiganza ni icyande cyamukijije muri ko twari be rero ibi bintu umwuka w'ubwibone uri muri twebwe bitwa abakozi b'Imana uyu munsi wowe Imana yawe utwaye rya nanjye yibwire ubutware ngo guki nanjye uyibwire twari uwanjye yewe nakubwiye ukuntu nakuze iwacu numva bavuga Imana bakavuga intumwa n'abahanuzi umva nshaka kuba intumwa kashaka kuba umuhanuzi ariko sinabishyikiriye kuko sinari nzi uko bigenda ndi umwana w'imyaka mikeya cyane twarahungiye i Burundi ariko isura yagenze wavuye Kongo ujya i Burundi byose aha cyane ubwo Imana mama yanjyanye mu gusenga mu Gatolika ariko nageramo ni ukuri sinigeraga numva icyanjyanyemo nkasohoka hanze nkajya gukina amabuye n'abandi bana ni umwana rero wari waravukiye mu mahanga mu kizungu abana bose bakandangaraho babona uko nambaye noneho tugataha mama abwira ku mwana wanjye ko twaje gusenga nkamwubaha nkagenda ninjira mu rusengero ariko igihe cyagera tugataha kiragera rero turahunguka tujya muri Kongo tugezeyo namazeyo iminsi mike imyaka mike baranshingira nshingiwe rero nsanga mukeba wanjye nyirakuru w'uyu mwana anjyana mu Gatolika turagenda tujyamo nasanze babatiza ku myaka ine njyewe nagiyeyo ari ku cyumweru kuwa gatandatu barambatiza nabo ibo bari bamazemo imyaka tubatirizwa rimwe noneho uko jyewe rero nabayemo mu Gatolika Imana yo mu ijuru yumve ko ntashaka gusebya ubwoko bwayo kuko nta dini ritazavamo umugeni kandi abagatulika nabo ntibanyumve nabi ndiyo ndavuga iby'Imana yankoresheje jyewe ni ukuvuga ngo iyo nabaga mpagaze hariya cyangwa nicaye ni ukuvuga ngo ibyo padiri yakoraga yari umuzungu kwa kundi bavuze inzogera Imana ahita igira injyana ikangeza i Burayi kandi turi mu rusengero nkagera i Burayi iwabo mu rusengero nkabona ibyo bakora kabona we byakora se nshaka kubivuga kugira ngo batazananirwa
Ha. Ah, mbona tsangu mbire. Ata. Mu Kristo. Kristo ngengeze yabaza ingano y'urugendo. Muri karagata ko mugenzi. None ngo ngashaka kumenya wena ngo ni nk'ibiro bitoro bingahe cyangwa zakagenda imyaka ingahe. Baramahura urugendo. Nubwo kunanizo tuzagerayo. Si ikibazo cy'ururebure cyangwa ubugufi. Ushaka kuyoboka cyangwa kubyihorera. Nubundi nubananiza. Yona subira. Ano nabivuga. Abanani barana nawe kuri cyo wese Yesu yamurohora no kwe. Ubwo rero yana baga mpagaze nimba bavuze kwicara sindi bwicare. Umva ko nta nagiye. Naba bavuga ko nimba nicaye guhaguruka sindi buhaguruke. Kubera ko nyine wowe bo bari mu kiriziya ho mu Kongo kandi wewe wibereye burayi. Nagiye. Padiri akambwira ngo mwana wange none isize na rya Kristina. Mwana wange Kristina kubera icyo ureba hejuru nturebe hasi. Bigatuma nunamuka kabona n'amabati. Nareba hasi kabona n'isima n'intebe. Okay, ubwo nkubukagaruka. Nuko tukagera igihe cyo gutaha. Ubwo rero hari byinshi Imana yajya inyereka byo mu nzu mu rusengero cyangwa mu kiriziya. Ha. Kuko bo ntabwo ari urusengero n'ikirezi. Nuko igihe rero cyarageze hashize igihe hari kuri Noheli tujyayo twajyaga turarayo ku masengesho twagiye gutarama. Noneho tugezeyo dusanga nta bantu baje. Wari umunsi baziza wo gukizwa. Ndababwira nti rero tujye gusenga urusengero rw'Agatolika rwari munsi y'umuhanda, urusengero rwa Pentecote rwari haruguru y'umuhanda tujyayo. Tugiyeyo rero abari barubatse igisima twebwe tugita ngo ni veranda nk'uko aka kantu kubatse hano ariko kareshya ni uko urusengero rubeshya. Noneho twicaramo. Twicayemo twasanze harimo abaririmbyi bariho baririmba. Nagiye kubona mbona hariya hejuru harakingutse kuko nabonaga urusengero n'amabati sinabaye nk'ibibona. Nabonye hejuru hakinguka mbona hamanutse abaririmbyi baririmba bafite ibyuma ntarigera mbona ku isi. Uko basaga n'ibyuma byabo bamanuka baririmba bacuranga ibyuma by'ubwoko bwose baramanuka baraza bivanga n'aba baririmbyi. Ariko icyantangaje ni uko uko bivanze n'aba baririmbyi abatihani bagumye basa kwa kundi basa nk'abantu. Ariko abari bihani bahise bahinduka basa barerabera nk'uko ngaba b'abamarayika bamanutse. Nuko bararirimbye bishiragera. Warafashijwe? Narapfuye ahubwo. Narapfuye nasanze bari bavuga ngo Aziza yapfuye abandi bavuga ngo Aziza agiye kwerekwa. Ibyo nabibonaga ndiho ndeba ariko burya nabaga ndiho ngenda nabaga ntakiri mu kimwe kibiri kidahari. Ubwo rero nsanga abantu niko bariho bavuga nuko nkangutse ntavuye n'ubwoba n'isoni ndataha. Ariko tugeze mu rusengero naragiye ndihangana uwo munsi turasenga ariko dutashyengeranya kuri uyu mwana kuko niwe wari waranjyanye ntabwo sinzasubira kugaruka. Arambwira twibirike aya ntasubira kugaruka mu Gatolika rero nzajya gusenga mu Pentecote. Twagiye rero mu Pentecote niho nagiye. Mpageze nanone hicara nabonye umumarayika amanuka mbona ahagaze atambamye arambaraye hejuru y'abakirisitu. Abagabo babaga bicaye iruhande rumwe abagore bicaye urundi ruhande. Mbona uruhande ibaba rimwe ariko kuboko niko navuga biri hejuru y'abagore urundi ruhande rwose ruri ku bagabo. Ariko cyo shimana ari munini. Oya ntabwo si ukuvuga ngo hose yarahuzuye narambeshe nuko ariko urumva ko uruhande rumwe rwariyo. Noneho nshaka kubaza kubera iki ntarabaza mpita numva ijwi rituruka hahandi wa mugabo yaturutse. None ari umugabo aho yaturutse aravuga ngo abagore bakunda kumva vuba ariko kandi mu kanya gato babisiga ku muryango baragwa. Abagabo nabo iyo bumvise harimo abumva bakumva batinda kumva ariko iyo bumvise hari abafata yambwiye bose hari abakomeza ariko kandi nabo harimo abananirwa. Yasobanuye byose arambwira atari ku abagore benshi bakunda kunanirwa benshi basigaho ku muryango. Ubwo nyine niko nahoze ndeba nuko bagenda babikoranye. Nuko rero ubwo ubwenge bwagarutse nsanga batwaye umwana wanjye nari mpetse umwana wanjye w'uburiza. Naryo uburiza ni iki? Ni uwa mbere.
bamuhuye mu mugongo bagiye kunyicaza mu biro ubwo Imana yavuze simbizi nasanze bariho bandika amakaye nuko byagenze iyo wajyaga mu mwuka ugiye wagenda ugiye n'umuriro ntiwabaga ugiye hano ntabwo mbizi ko ntibagutaraga ubwo rero numvise bavuga rero kwihana kwihana nahagurutse ngiye nanjye kwihana kubera uko nahoze ndeba nabonaga ugiye kwihana yafukama kubera ko twebwiho bajyaga gufukama abadiakoni bajyaga bagenda bakajya kunama kumva ikiri babwira ha ikinyarwanda kizagora ugishyiramo n'agaswahili nanjye ngatore wazasanga yaba ari yihanye ukuri nkabona umutoni umanutse hariya hejuruukamugwaho nkabona ahindutse umweru umuntu yabesha ngo nagize irari kandi yarasambanye nari ngiye kubesha kandi kubesha nyine kuri gahihana ikiziriko kandi ihene yarayitwayeigumira kwa kundi ntawahinduka utagira ngo nkubwire byose nari mbizi ndavuga ngo niwo munsi wa mbere nari ngiyemo noneho nshaka kubaza kubera iki bariya abantu bamwe bahinduka abandi ntibahinduka numvijwe n'ubundi riturutse ahandi biravuga ngo abubona umutonyi ugwaho bakaba bakera abo ni ababa bihanye batuye burundu bihanye bya burundu abubona badahinduka ntabwo baba bihanye barabeshya mu kwihana abantu barabeshya bafira akava mu rugo yatonganye n'umugore we yaza atari ku mugore wanjye yambabaje kandi yatonganye Imana irabizi uko byagenda nuko naratashye rero nasanze nyine ari uko bimeze ndataha wese wagiye kwihana kandi nanjye naragiye kubera uwo mutonyi nagiye nk'umusazi ndagiye najya gupfuka ubwo niho nasanze bankuyeho umwana banjyanye ibintu by'Imana ukuntu bifitemo ukuntu bicanganye urumva ukubona mu ishusho y'idini aravuga ko utarakizwa yego n'ukubarira muri kamere yagukira umupagani nanditse n'ubonye ugiye kwihana yakuvuga ati nabwirije naziza arafashwa ati muzabaze ninjye abwiriza ziza arafashwa araza arihana muzamubaze kandi ugasanga koko wapfukamye ari pamfiro ari kubwiriza ariko rero aziza ntago yanywe n'ikibwiriza ajyanywe n'umutonyi yabonye byiza byose nawe se urugiye umutonyi kugwaho mva nawe nose ubona apfuye ndi muzima njyewe nihanye n'ibyo ntazi kuko nakubwiye ngo sinigeze nkemuka uretse iyo nzoga ariko nihanye bishoboka ibyo ntazi kandi njyewe kwihana kwanjye nimba ntekereje ngo umwana kubera ko yafashe iri cupa gutya ndaza mubwire ngo umwana mbabare nagutekereje ko wafashe iryo cupa niba nabonye pafiri uko yatambutse ndababara ndibaza iyo mwibajijeho ndagenda nimba ari hafi paka nshikire mubwire ngo mbabarira kuko niko nari meze ntabwo bisuzuguritse ntabwo byatuma abantu bagusuzugura bagufata nk'umunyabyaha ahubwo yesu yari yaranzamuye amba icyubahiro ntashakaga n'uyu munsi ntashaka uyu munsi hari umupasiteri yigeze agirana ikibazo n'umukristo ariko pasiteri ari mu makosa akora amakosa ari grave hanyuma biza kuba ngombwa ko itorero nyine ribona ko pasiteri yakoze amakosa pe akomeye hanyuma umukristo aramusanga baramubwira ngo ibi ni inkuru nzi ntabwo aribyo mpimbye nta nubwo ari umuntu wampaye icyo gitekerezo n'abo bantu bambwiye nabakuzanira hanyuma inteko y'abapasiteri yicara ateranira avuga ati wowe mukristo rero pasiteri yaguhemukiye ariko itorero rya pepe ntabwo rimwemerera kuza kugusaba imbabazi niwe ugomba kujya gusaba imbabazi kuko watumye akora icyaha iyo udahari mbese mwene magambo utararemwe ntabwo ari ko wakoze ikintu cyane none rero kuko arindiwe icyubahiro n'itorero mwene usaba imbabazi itorero kuko cyari cyaha cyagaragariye itorero yego ninde wari wabikoze ni pasiteri nawe wari wakoze cyane ariko agikorera uwo mukristo w'umugabo ngenzi wenda se kuko pasiteri yamurutaga ariko nyine niwe wari wamuhemukiye aravuga ati rero wowe ngwino usaba imbabazi itorero ko ati mbigenze ni wowe urasaba imbabazi itorero kutumviye ubuyobozi bw'itorero nubwo ari bo wakoze ibyaha ariko turashaka ko tugihinja reka kandi nta nyine ni ukugira ngo kuko cyari cyabaye grave ku buryo umuntu ahagarikirwa amasakaramentu umugani
rero ntabwo ushobora kugarurwa mu masakare menu byarangiye ngwino wihana turakushakira ibintu wihana twe turakudefanda kuko no pasteur we nyine niwe wa nabikoze ntabwo uzongera kwemererwa amasakare menu gusenye tarangiye kuba bahimye ibintu ari byihana ari njye rero urabizi imana y'umujuru cyumve n'abatwumva bumve yewe hano ngo se ndavuga ibyanjye mugani wanjye hano muri itorero twarahageze batubwira ko dukwiye kurinda ubusugire bw'itorero cye turemerera itorero noneho batubwira ko hari abahungu bajya bajya kurehereza abandi barangiza babona baremewe kubera ko bo batashobora kwirehereza bakigarurira ba bakobwa mu Kinyarwanda cyiza amfini nkajya guteretera uriya muntu noneho yakwemera nk'abandi yamara kumwemera nkatamwitwarira uyu nguyu ko afite ibibazo aramurozi umeze gutya noneho rero haba umuhungu wacu umudiyakoni wacu nawe ajyana n'umuhungu wundi w'umudiyakoni se rya Imana yari umudiyakoni nawe bajya kurisha umukobwa noneho umukobwa amaze kwemera baramwerekanye ibintu byose byararangiye iwabo bariho batanze ibitoke noneho uwo muhungu arandika ayandikira umukobwa ati kwa Habimana n'abarozi bararyana barakuruga ni ugenda baza kwica kandi ari inshuti y'amagara nyemera umukobwa araza mu nama aratubwira ati rero rwose ati yewe ntabwo amfini nkimukunda nkimukunda ati kubera ko nabonye akabaruwa ati burase se wari wakanditse kavuga ko bazanyica kandi bazandya ati none ndumva nanarwaye n'umutwe ntabwo nzajyayo turamubwira ngo iyo bari wabonye bayanditse hari gino kirehe ni yandi byana kuki batarakurya abashobora ngewe bigeze bambwira bati abantu bibikara muraryoha umuntu akibimbwira none nzi ko ntazagaruka muri kiri none nagarutse nuko noneho habaye nimugoroba menya amakuru uko byagenze umwana wanjye w'umukobwa yari yagiye muri ubwo bukwe uwo mwana w'umuhungu yamaze kwigarura uwo mukobwa atora abadiyakoni bacu n'uyu mukobwa wanjye bajya gusaba uwo mukobwa iwabo umwana aje nimugoroba arambwira ati ko twavuye gusaba uwera kivaho se cyane rwose mwajyanye nande umwana arabimbwira tose ukuri inama ndababwira noneho mpamagara bari bakoze konseri batashye mwarimu atinda gutaha mbwira pasiteri rejera ndavuga nti rero rejera rero ibintu byahindutse uwera ntabwo akibaye wa runaka ahubwo runaka yamutwaye runaka niwe wamutwaye ati ibyo ntibyabahwazi ntabwo bibaho rwose natubwira inama kuri abakecuru ati genda ujye gusenga Imana aceceka mu kandi kanya sinzi niba umutima waramuriye ati mbwira neza ndamubwira undi mu diyakoni twakoranaga nawe araza nawe aravuga arabihamangira ati ntabwo bibaho ntabwo ntari kurabizi n'umwana wanjye yari yatashe ubwo bukwe ati ntabwo bibaho atahubwo umwana yararose mwarimu aje arabimubaza mwarimu ati ninde wabikubwiye kumbe mwarimu we yasaga n'ubizi yari abizi aramubaza ngo ninde wabikubwiye ati ni Aziza wabimbwiye abadiyakoni wabimbwiye bari barahangaha yaya Aziza arabikubwira atambwiye sawa atanciyeho ati yasimbutse inzego pasiteri bucya yitahira mwarimu bari hambonera ati niko azi urabashubwira pasiteri ibyabaye utabimbwiye ndetse n'ibi arabivuga ntaho ntiwatinze kuza mbona ko ntibibwira pasiteri abikubwire ati wa ninjye uba warabibwiye ati kubwije rero ndaguhagarika yesu abigufashemo ati kwanza ntuhagarike mbese wahatanye na yesu kuguhagarika ntabundi mbese bundi ninde wabikubwiye ubu ati ni pasiteri ati ko nanone mbwiye ngo abikubwire se atoya ati ubundi wowe wabibwiwe n'iki ndabwira nti umwana wanjye yari ari mu bukwe nti kandi aba badiyakoni baraha nibo batashye ubwo bukwe bababajije barahakana kijya kimbabaza n'icyo papa ukuri mbabazwa n'umuntu uhakana ikintu azi imbere y'imana ariko ubundi barihana nyuma
simbizi nuko barahakana ko batongo bahanga nyo ntabyo tuzi na nyina arabizi nawe yarabutashye nyina ati nta ati simbizi ko niyazi ati zani inkuru zazizi numva ubwo baburanje ariko mwarimo arangiza avuga ngo arampagaritse ndashyemera yekeragera rero bashaka kunyakira arambwira ati rero aziza ati tugiye kuza hati iminsi se hehe hameza girira umushumba sari umushumba ntako atagize ngo bakubabare we yarazaga kobera nawe yaraje bukeye asanga ndiho mesa hano arambwira ngo azingwa makuru ni meza ngo ni meza nti ni meza cyane biramubabaza biramubabaza kuko mvuze ko mutamubwiye ko baguhagaritse kandi abizi ko babaga kandi azi ko bampagaritse nuko kucyongera kare meza cyane nase nari nta cyane ishinjaga nari navuze ukuri numva nta rubanza afite hanyuma ngo bajye kukwakira rero nuko ruke rero arambwira ati rero uzaze usaba imbabazi pase niwe wanje kumbwira usaba imbabazi ziki ndabwira nti ziki ati nyine ngo nase ntibahagaritse ariko abarimu bose muri paruwase yacu bari bacaniriye mwarimu tubwire icyaha mama yaba yarakoze